Musore, niba uzi neza ko utari warongora, ukaba ukirambagiza cyangwa ugishaka umugeni, ugishakisha umugore w'inzozi zawe uzakubera umugore w'icyitegererezo, jya mu karere ka Rusizi. Niba wifuza umugore uzajya ukogereza ibirenge, niba wifuza umugore uzi gukora kandi uzi uzakwitaho neza, niba wifuza umugore uzi gukorera urugo, utazajya uhora gusabiriza ngo zana, ngo zana, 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 nawe uzi gukorera urugo, niba wifuza umugore uzakubaha, utazigira atinya kukuvuga mu izina n'umunsi n'umwe, niba wifuza umugore uzaguhesha agaciro akakubahisha mu muryango wawe, kandi niba wifuza umugore w'amatayi uteye neza, ufite n'umutima uteye neza, wiyubaha kandi akakubahira n'umuryango wawe wose, jya mu karere ka Rusizi. Niwe ushobora kubonera umukobwa mwiza, niwe uzabonera ababyeyi bazagutegera urugore, bakagutegera urugore, bakakubaha, bakagusabira umugisha, bakakuragiza umubyeyi Bikira Mariya, bagakuragiza umugisha, kandi noneho urugo rwawe rugasigasirwa. Niba ushaka umukobwa mwiza, umugore mwiza w'icyitegererezo muzabana ubuzima bwawe bwose, jya muri Rusizi, kuko niyo honyine ushobora kubonera umukobwa w'umutima, ni wonyine ushobora kubonera umukobwa w'inyangamugayo, ni wonyine ushobora kubonera umukobwa uzi gukora, ni wonyine ushobora kubonera umukobwa uzi gukunda, ufite urukundo, kandi ni wonyine ushobora kubonera umukobwa w'uburanga buhebuje kandi unagukunda. Abantu benshi bibaza impamvu abantu bakunda Rusizi cyane, bakibaza icyo yaba irusha utundi turere dutandukanye, ariko nta kindi, Abanyarusizi ndetse na Rusizi ubwaho nk'ubutaka, ni ubutaka bwera bufite ibyo kurya byinshi cyane bitandukanye, ni ubutaka bufite ikirere mberabyombi ndetse abantu bakunda cyane, ni akarere gafite imisozi ndetse n'ibibaya bitandukanye, gafite imigezi itandukanye ndetse gafite n'ikiyaga cya Kivu. Ni ukuvuga ngo ni akarere gafite ibyiza nyaburanga byinshi. Ni akarere gafite ubuyobozi bukunda abaturage kandi kakagira n'abaturage bagandukira ubuyobozi. Kubera izo mpamvu rero, ni akarere usanga gaca agahigo kubera ko kubakiye ku muco, umuco wako ntabwo kajya kawusenya, ahubwo igihe cyose gahora kawubakiraho.